ndashima cyane intare yo dabaririmba rwa izintware ndimbaho gato yari kabano bobanze mucunguzi wanje Yesu kandi shimire ingabire ubuhanga n'ubwenge Mwai kaze, mwigane na wabijachu witano kanyo tulikunge numura mnyimuto yari kufita mafuta menshi chane Joshi mwemezeneza Tumezeneza Patrick Mwai kaze Mwrakoze chane Ndashima chane nare yoda bariri mbaruguwa izi nwari Di mboga tuwa yari kabano bawano Mchunguzi wanje Yesu Kandishi miringa bire uhanga nugenje Yes. Naringiye umwuka. Waruje umwuka. Naringiye umwuka. Uriyumva gute imbere y'igitaramo no wangu navuga ko na achievement ugezeho nyuma y'imyaka itatu ukora umuziki mbere nayo gukora igitaramo uriyumva gute? Ni igitangaza na amateka kandi turashima Imana aho igejeje ikora. Twizeye ko kuri itariki 20 z'ukwezi kwa 8 ni kuri iki cyumweru nyine guhera isaha isa 10 n'igice cyangwa saa 11 ibitangaza bizabera muri Kan Kigali babyitege. Tuzashima Imana tuzasingiza Imana cyane bitarabaho. Tukeruka inyuma gato yamaze iminsi uririmbiye imbere ya First Lady. Yego. Biba ari ibintu bimeze gutuma wiyumva gute se warufite inzozi zo kuzahura nawe. Mu by'ukuri nabyo nateganyaga ni ibintu byambayeho ariko nshimira Imana cyane ko ni Imana yabigennye ku rwanjye ruhande ntago nari kubyishoboza nta nubwo nabitekerezaga ko ari ibintu ubona byaragenewe baronaka na baronaka ndashimira Imana ko yampaye opportunity yo kuririmbira imbere y'umubyeyi wacu dukunda cyane First Lady ni umubyeyi mwiza uri so supportive kandi ushyigikiye urubyiruko by'umwihariko kandi abantu baririmbira imbaraga zikomeye cyane mu gushyigikira abantu basingiza Imana rero navuga ngo ni umugisha nagiriwe kandi ndabishimira Imana for that wagize amahirwe kuririmbira imbere ye kuvuga nawe byabayeho Buriya se mbitangaze ntawamenya mu myaka itatu umaze ukora umuziki niyo ndirimbo uvuga uti iyi niyo ndirimbo navuga ya kariyeri hari igihe umuntu akora indirimbo nyinshi ariko akazakuramo nk'imwe akaba ati iyi ndirimbo iyo byose hari ikintu yankoreye kuri kariyeri yanjye hariyo ndirimbo mukanye twereka ndatimana data ni indirimbo yakunzwe cyane mu kiliziya yamvanye ku rwego rumwe ngeza ku rundi ifashijwemo of course ni Imana yabikoze izamuriye ndirimbo ariko n'izindi ari niyo merutse gusohora abarundi bacu bakunda cyane yitwa sinoge ndanashimye nayo mbona ko ishobora guhindura ibintu vuba cyane Imana ishimwe for that gukora gospel ku musore umujene ukiri mutoya akenshi usanga ari abajene babibereye mu tubari bibereye mu ndi mico mibi ariko kumva wowe wahisemo kwiyegurira Imana ni ibintu ufata gute ese umuntu udukurikiranye nawe urubyiruko akwiye kukwigira hike mu by'ukuri ntako bisa gukorera Imana uri umujene Dawidi yaravuze ngo iminsi yawe y'ubusore uzayikorera usingiza Imana ngo nari muto none ndashaje sindabona umukiranutsi ariko cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize ukore Imana ukiri muto uri guteganyiriza ahazaza hawe ndetse n'ahazaza habawe gukorera Imana uri muto rero ni byiza ugifite imbaraga hari igihe kizagera tuzahore twese twarashaje ari kuvuga ati Joshua sha igihe cyawe kibyaje neza umusaruro kandi nawe nizere ko ari uko uri kugikoresha neza wamamaza ubutumwa bwiza mu buryo bumwe n'ubundi kuri platform Imana yabahaye ndumva ari ibyo navuga hari igihe akenshi usanga umuntu wenda aririmba ari ibintu biri muri famiye biri hereditary Joshua Ishimwe muri famiye nabona abaririmbyi ese wiyumvishemo iyo mpano ryari kugira ngo ujye muri studio mu by'ukuri ntabwo ari ibintu biri familia nta nubwo nta nawo rwose mu rugo njyewe navutse ndi umwana umwe ntabwo nigeze mbona rwose abaririmba niba banahari ntawo nzi muri famiye ariko navuga ngo ni ibintu Imana yampaye kubw'ubuntu bwayo uwavutse uri umwana umwe Joshua ubwo wabwo duhise tujya muri Samaria ubuzima bwawe kuko dufite igihe gitoya ariko rero tuzagira tukubone nyuma tuzaganira rwose uvutse uri umwana umwe ufite ababyeyi se wavukiye hehe navukiye Kigali mfite mama niyo tubana papa rero ariko ntabwo twabashije kubana urebye ni ibyo ngibyo ibindi bindi tuzaganira umwanya nuboneka hanyuma Joshua Ishimwe uyu munsi wa none akenshi abahanzi ni usanga bafite nk'amazina bakoresha mu muziki ariko ugasanga yongeyeho ka eke muri gospel nuko bitaho ntabwo bibamo
Joshua Ishimwe mfite irangamuntu ndaza kwikwereka Yohana ni Joshua Ishimwe uko nyine yego uzo muri gospel hari abahanzi bafataga nk'ikitegerezo muri gospel kuburyo uvuga uti uyu muhanzi ni inshuti yanjye cyangwa se ni bako inspiration zo kujya nanjye muri gospel bose bambere inshuti nago nawe urakubivuga ndanabashimira cyane dufite bakuru bacu na gatangaza pe n'abantu bakunda imana bakunda gusupporting abantu bakiri bato by'umwihariko new generation nanjye ni rwose nanjye nakomereje muri ritime yo gupushinga abagenzi bacu bari kugenda baza kuko gukorera imana ntago bigira la boundaries ntago bigira limit ntago bigira barunaka ngo byageneye banoya ahubwo ni umuntu aje akaza muri uwo muhamagaro umurimo nk'ubu rwose ntegerezanyije amatsiko umuntu uzazuririmba gakondo ubundi maze mwere kukuntu bigenda ukuntu akuze ukuntu bizanezeza kubona undi mwana cyangwa undi mujene aje n'abasingiza imana muri gakondo ko ntabwo dufite ariko kumubona bizaba ari umugisha wa mugani n'ubibona nk'akazi cyangwa se task wowe wafashe kuba wabigezemo mbere kumva nyine harundi bantu ugomba kwerera imbuto kugira nabo bazakujoininga wa mugani cyo tubona abajene batoya bakorera imana dore ko nta gihombo kirimo n'ibintu navuga ko ntegerezanyije amatsiko sinakazi nk'akazi ariko icya mbere ni ukubikora ni ugukorera imana ikoreye imana rero ntabwo ukorwa n'isoni imana nayo ibyinda kuza task ufite kuza task ufite rero ni uko ugomba gushishikariza urubyiruko gushishikariza abajene gushishikariza abantu bose gukunda umuco wacu nk'abanyarwanda kandi by'umwihariko bakawukora kuririmbira imana nta kubisa n'ukuri kuririmbira imana gusingiza imana mu njyana yacu nk'abanyarwanda ikumva nyine ufite umubyeyi wo mu mama yego ntihakabona nyine urakorera imana we ni abasore bari mu bico mibi mama wawe wabifata gute kubona nyine kuri platform wabaye umustari ariko by'umwihariko umustari mu buryo bwiza kuko niba waba umustari mu buryo bubi mama ntajya amenya ibyo by'umustari icyapfa n'ukabona umuhungu we akorera imana kandi vraiment ari very proud arushaho kunsengera no gukomeza kunkomeza no kubikomeza uyu murimo natangiye niyo utangiye muri ngiyewe nayo irushije gukomereza imbaraga okay kutujye kuba umuzamuri kumwe harimo ala ministries na Kristus wenye Kristus kohari nini izwi cyane muri kiliziya cyane muri ngo Catholic na ala ministries nawo yabarokore nabone bari kwishatse kuvuga ngo nta dini nta dini tuzakorera tuzaririmbira imana nta byo budini nta byo kwangwa ibi bizaba ibintu byiza cyane cyo nimvuze ni korali zifite amazina manini mu gihugu zinamaze imyaka myinshi cyane ko narivuze muri press conference hari imaze imyaka 10 kuri platform za YouTube hari indirimbo twifuje yuko turabizi twese dukunda Josh ari hano tuze gufata group photo dusoje amaze gusenga tuze kuza dufate group photo byaba byiza cyane kurushaho kubishoboye mu mahoro dushimye imana murakoze cyane nitwa Joshua Ishimwe ndi umuririmbyi w'indirimbo zisingiza Imana mu njyana ya gakondo nkaba naratangiye mu mwaka w'2020 ujya muri ukwezi kwa cumi gutyo akaba ariho natangiye indirimbo ya mbere ndakomeza kugeza muri mwaka w'2023 natangiye nkorana na chosen generation n'ubu ngubu ndimo turi kumwe navuga ko ari urugendo rutari rworoshye kuko twari turi mu bihe bya covid ariko ni urugendo rwabaye rwiza ku rundi ruhande bitewe n'ukuntu byagendaga bizamuka biva ku rwego rumwe bijya ku rundi navuga ko mu minsi natangiriyeho nagiye mfungurirwa imigisha mu buryo bwa connection ndetse no mu buryo bw'impano yakomeje kwaguka ari nabyo byatumye abadukurikira abadukunda
batekereza ko igihe cyari kingiki kugira ngo bikore igitaramo kizahuza societe ikunda indirimbo dukora mu njyana ya gakondo ariko zisingiza Imana. Hari izakunzwe twakoze z'abarokore, hari iz'abakatolike, hari iz'abadivin. Navuga ngo ni indirimbo zigiye zitandukanye zirimo gusingiza Imana. Niyo mpamvu igitaramo cyacu cya mbere twakise ibisingizo bya nyibiremwa, kikaba kizaba ku itariki 20 z'ukwezi kwa 8 ni kuri kino cyumweru muri Camp Kigali guhera isaa 10 n'igice z'umugoroba imiryango izaba ifunguye. Nibyo navuga mu magambo makeya. Urugendo rwanjye natangiye, Imana ibahe umugisha.